Urebe, urebe. Hagarara nkwice, ukavuna umuheto we. Wandeka sha. Hagarara. Wande. Nkwice, wanze gukora subscribe. Ndayikora, reka nyikore sha. Umva, ngewe rwose ndi kumva ndi butombare ibintu bitwika gusa, no kuva na kera naratombораga. Urabyizeye neza se? Amaye nka ndatombora nk'udufuka nka 40 tw'akawunga cyangwa tubiri tw'umuceri. Ariko genda sha, wowe ntabwo wandengaho. Ngewe n'ubundi na mbere hose najyaga ntombora. Uzi ko umugina w'ibyoba wowe. Uzi ku giti cy'avoka nta n'umuntu wanangaga avoka. Reka, ibyoba byo nyine nongeye narabigurishaga, amafaranga nakuraga burimo umuseso wa mu gitondo nabaga nageze ku migina. Genda. Nta Wana kibazo. we ugenda, wana we byihorere. Musa, witeguye gutombora ikariso se? Umva, ndagazwe, ngiye niteguye gutombora ikibindi cy'urwagwa gusa. Icyo ry'uburengeti se ugira ngo barikure? Genda, yose nayo ishaka imfashanyo. Indani ko zimera ziraha. Ko mbona iza yaje yiyambitswe neza noneho. Kararuboshye. Kararukanye. Kararurira cyangwa urare mu irimbi. Ndaye mu kwanjye se ndaye mu kwawe? Karare mu kuzimu ugira umukara. Kararihinga. Ko gasi. Hano gafite ubwiso nk'ubw'injangwe. Nta nubwo undeba. Abandi bareba nk'inyana ariko Manza undebe. Ubwo uri iki? Manza undebe. Uri iki? Bakureba. Uri kundeba. Urabona ukuntu kaje kiyambarishijwe nk'akayobozi ra? Si ubundi iyi myenda akayikuye he? Ubu si yo kibye. Kahebye kuri wa muturanyi Tereza, dore ejo Tereza nabonye yayambaye, yambariye umugeni hariya ruguru. Ubujura bw'indaya z'iki gihe. Hakundi izi mbesha uko numva mwanyihaye, mwatuje niba ari nisite uri bufate ukayifata cyangwa ukabyihorera. Yagufatana inda n'umugongo n'inda n'ukubwira ngo ategereze gufata amasuti, urabona tuyibabaye nkawe. Ako mbona zino zamwihaye, ubundi se birakureba? Kandi ubwo wasanga ari nyoko bandagaje, ukaba uri gutera iseseme aho ngaho. Inde se wa uru rusaza rwakoze ikiyede kuri Stade Amahoro itaravugururwa, nabwo rwaje kwaka imfashanyo. Urandebera ukuntu rwahawe no mwana arata uko agisa. Niko kiti uraduha imfashanyo, uramuzi? Ntabwo muzi. Nimuceceke, nimutuze, mwe muretse tube dutuje, dore n'amasaha arageze kandi umubyeyi ugiye kuduha imfashanyo agiye kuhagera. Rero mureke twitwararike, asange nta kavuyo turimo, asange dufite disipurine. Ni impano se cyangwa ni imfashanyo? Ni imfashanyo. Yego, uretse gato ndaje, ndaje ndaguhamagara. Umva, amasaha yagiye, gira vuba vuba duhe bariya bantu imfashanyo bagende. Mube mwitonze, nkabuze musitsi arayika araje abonye imfashanyo. Nababwiye impano nari zitegereje. Tega tega, bamwe impano zanjye zigende. Ni abo ngabo wari uje guha impano. Mwabonye ko mabuja wanyu ari umuntu mwiza, kugira ngo abatekerezeho aze kubafasha. Yego. Ye, naho Fungura. Sekirite, dutangire nyine igikorwa cyatuzanye. Yego mawe. Nawe se asha ko ndabureba cyane sha. Imfashanyo. Erega ni izacu. Ni izacu. Ntabwo mwibuke n'ikibindi. Nazisubizayo wantwara iki sha? Mwibuke n'ikibindi cyanjye. Ntazikorera uzisubize. Mwibuke na cya kibindi nta mutozi urimo. Njyewe banyitaga abandi. Ye ndabari. Bwigango bw'isi. Turahera inyuma kandi Nanjye dutanga ino banyitaga mfashanyo. Shaza. Ndamufashe kuko mabuja. Wewe ngwino wakire. Nawe ngwino. We kuri kundera kabanguke. Naje. Ndebere nimba harimo na mitsingiye. Yeye. Mwicuma vuba we, mwicuma vuba. Nawe. Ariko ndabura ikibindi cy'urwawe. Ikibindi kiri ntabwo ugize. Hanyuma uyu nguyu we afite, ndabona afite n'amahembe ku gahanga. Nawe banguke. Ah, murakoze, banyitaga abandi. Ntawe kubajije izina. Niri kubaje izina. Kuki waje gufata imfashanyo? Izina ryo nawe wari kubajije, kandi hano ntabwo twakira. Akira. Na mitsingi. Ntabwo yanutsera. Reka reka mpereze. Ntabwo wanutse. Ntabwo Ntabwo ufata nagututse. kigende. Karebuzwa kamfasha. Ha, abana b'iki gihe we. Namwe se mukeneye imfashanyo ra? Dukeneye imfashanyo mabuja, ahubwo njye nyihera agapira dore imyenda yansaziyeho nigire mu rugo hakiri kare. Ubu nawe mukeneye imfashanyo y'imipira ya Smart Comedy Umucyo. Ndetse uri kubona itakubera. Ariko uko rero mba bafite kwishongora. Gusa Reka ubaye nkubwire, reka n'ikibazo. nkuzanire icyo nakugeneye. Akira, uri kureba kano gasigisi uri kukareba. Akira, shyiramo ubuzima bwawe bugende. Fata. Akira uzarambike umugabo wawe. Urabona agasuzuguro, urandorera ra? Nkatanga imfashanyo barangiza bakazijugunya. Njyewe mabuja rwose umbabare. Reka nze nkwereke. Nakurebye mbona ibintu byagukwira, urumva bigukwiriye wowe. Urareba kano kantu, uri kukareba, uri kukareba kano kantu. Akira, wikorere ibibazo byawe ugende. Akira, ihute, ihute. Mwese mabuja njyewe Ikorera ibibazo byawe ugende. Umpaye ingata. Uhaye ingatanye. Umpaye ingata Ikorera ibibazo amabyi. byawe ugende. Umpaye ingata amabyi. Uretse ariko nyine nta kundi nabigenza, akabyo kwikorera imitwaro yanjye nigende. Gusa jyana ibyo byenda byawe nzambara iyo. Ngaho ngwino nguhe imfashanyo y'ikariso. Goodbye. I going. Good. Ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dansa, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dancer. 8 Dancer niyo channel yonyine iri gucaho utuvideo dutoya tutarambiranye, video ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.